Ndirubadukana inkubito rwizihirwaho rukomeye ku rugamba, ntabarana ingoga nuje ishyaka rishikamye. Nitabaza umunega n'umurera, nkashora intambara ku bica umuco, nkasiga mbisiribanze n'indiri yabyo nkayitsindagiraho umwotso. Ndi umucunguzi, ndi umucunguzi, ndi umucunguzi, nyiri incungu ica burundu icyitwa icyasha, nyiri dutugu duto dukoni ngo ndi umucunguzi, ndi umucunguzi. Munyagatanga niwe mugabo natanga uzira icyitwa gutana. Ndi umucunguzi, ndi umucunguzi, nyiri iminega izira kunenga, irasa igasumba iy'abikunenga, bafora bakarasa bazenga. Njye ndi umucunguzi. Ibi mbabwira mujye mushungura, ni impamo mugire ibyo muhindura. Reka mbaramutse bavandimwe. Nanjye mva ngo ndashyoma da. Mbaramutse se mbasumbye amaboko, mbaramutse mbasumbye imitungo, mbaramutse se ntunze amashyo, ndarinda mbaramutse hari uwo ntunze. Gusa nimunyumve nabi, numva ngo kuramutsa neza ni ukugira uwo uramira, wamuha itungo cyangwa urumiya, ngo ibyo bisumba amagambo masa. Bityo rero reka mbisuhurize, menya by'ahari ari ibisanzwe. Kandi ga ndanabarenganya, ubundi se amagambo ajya mu nda. Isi yarabivanze n'impamo nzima. Iyi si mubona dutuyemo, iyi si mubona tugendamo, iyi si dutungiramo byinshi, isi dusingiza ngo iraryoshye, iyi si isiga igasiribanga, itamaza abantu nta kabanga, isi twese dusigamo agahanga, ititaye ku by'abahanga, bamwe dusingiza ab'imahanga. Njye mbona idushuka n'impamo. Ngaho data ngo irangwa n'ikirere, ubutaka n'ibyabwo. Njye nyamara burya siko mbibona, mbona ibirangwa ari ubuzima n'urupfu, ibindi bikaba ibihimbano. Mfata nk'uko umuntu abona isura yarangiza ati dore kanaka. Ni isi y'ubuzima ikaba isi y'urupfu nibyo, ndetse bikurikirana bityo, ikizima cyose kizapfa. Sinumva rero icyo dupfa. Isi y'ubuzima n'urupfu, kuyisigura sinabibasha, ariko nawe byaguhenda, kuko isi yanjye siyo yawe, n'iyawe siyo y'undi. Niba njye ngokera utuvungunyukira, nyamara wowe wari undi mukiro. Nayisigura wakeka ibihuha, wayisigura nkumva ari nk'ibitangaza bimwe mu by'ivanjiri ntagatifu. Bityo uwayisigura uko iri yose, simuzi mba mbambuye. Isi y'ubuzima n'urupfu. Dore Mukamusoni wa Musonera yari yicaranye na se, arangije ati sakwe sakwe, naho se ati soma. Ati ndijya muteza usa na mutijima, nagutera umutego udahusha witega ukanishibura. Se nawe ati banza wice iki? So na nyoko bapfuye iki Mukamusoni? Mukamusoni ati icyo kiroroshye, ni akayuzi ko mu rubibi. Se ati abapfuye akayuzi ko mu rubibi ni abandi, sinjye na nyoko Mukamusoni. Wakansubije ko utakizi, cyane ko wasanze tutakibana. Nibaza uburyo utazi iki, ariko ukaba usakuje igisakuzo gishya mu matwi yanjye. Ha. Reka twoye ayo mashyengo, ndakiguhaye ngaho cyice. Mukamusoni ati dawe, impamvu ari ubwa mbere ucyumvise ni uko abenshi bahugiye mu gushaka indamu, abandi mu kuzuza indambi, hari n'abahugiye mu guhiga ibibahuza, niyo baba bahembwa ubusa ariko ngo babone ibibamara ipfa. Ibi byatumye bumva isi yarabashimye, gutekereza ibyo gukebura bipfa ubwo, ibisakuzo bizima bityo. Dawe icyo gisakuzo gisobanuye isi itugabira ikanatunyaga uko ibisekuru bikurikirana, ariko ntibisiga akenge na mba, ngo nibura tureke kwikanyiza cyangwa se guhemukira ibyo. Sabyumva ati Mukamusoni akira asoma, unganiye rutabagisha n'impamo. Isi y'ubuzima n'urupfu. Usibye na Mukamusoni uwo, nanjye hari uko nayibonye, nubwo wenda wowe atari uko. Njye sinabonye ntigira isura, ihorana isura isakuma byose, wayinenga wayishima, wayivuma warorera, wayitaka wayinutsa, ntibiyibuza kugucutsa, usibye ko idacutsa bose, maze wacuka ikagucurika, ikakujyana ubutagaruka. Isi y'ubuzima n'urupfu ihorana ibyago, ihoza ihonyora, impongano yayo ihora mu ntango, abayituye bahora baryana, bapfa ubusa bwayo busa, icyubahiro impiya n'imirima nibyo bibahora mu mutwe. Burya n'abo bahanga bahanga udushya ntibayisigura, isabye amayobera. Isi y'ubuzima n'urupfu, umuruho wayo uruha abasare, abasore nabo ntibawuhunga, akeba igeramo karutwa n'icyansi, kagisumba kakagwiza ibyago, nyamara uwo muruho wo ntugereranwa, urawuruha kugeza urundutse, n'abagukomokaho ntubarenga. Iyi si y'ubuzima n'urupfu iragusiga ugasaba uzungu, gusa ntibitinda rirasikunyaze. Iyi ntigira inshuti, icumuza bose, icumu ryayo rihora rivusha. Oya, ntikangwa n'imiborogo cyangwa amarira y'ibigori. Iyi si y'ubuzima n'urupfu isaza abantu bagasahura ibyabo, ibabeshya ngo irabaha ibyishimo, maze ingeso zose bagasakuma. Ngaho ubusambanyi bakisiga, ihini bahweme batarasinda, inzu n'imifuka babyeze ikabasekera, bacakirana igacinya akadiho, maze bakomeretsanya ikabakoba. None wowe ngo urayibasha, ngo warayifashe ntiyagucika, ngo uri icyogere ntiyakujisha, ngo n'imahanga iyo barakuzi, bitumye uhinda nk'inkuba yesa, ngo ntiwakwikoza abo batindi, akoko ugahinduye akoko. Boshye hari akoko k'akamana kasingizwa imyaka ibihumbi, ngo nibura ayo macakubiri ucumba azagucungura ubwo uzaba uzenga. Rekeraho se wansekeje kenshi. Rata wowe niba unyumva, bibaye byiza wanyumvira ukimika urukundo kuri bose, uwo mudahuza ntaba umwanzi, uwo mutindi ntaba umwaku, amacakubiri ukayima umwanya, ugatekereza birenze uko wiyumva, ntuhutireho ugihuzagurika, ubabaye ntumurenze amaso, uwo mutunzi ntumucire igico, hangana n'iryo shyari uritsinde, ishyaka ryawe rizagutunge. Maze nubwo iyi si izatwambura ubuzima yaduhaye, aho kuzapfa duhanganye reka tuzapfe dukundana, aho kuzapfa duhigana reka tuzapfe duhiga icyahindura iyi si nziza, aho kuzaraga abadukomokaho amacakubiri n'urwango reka tuzabaraga umuco udacagura n'inyama, aho kuzapfa tugokera iby'isi reka tuzapfe tugandukirana, ba koko babe ba bumwe, ba ntambara babe ba mahoro, maze turebane n'iyi si yigize akaraha kajya he. Ntirubadukane inkubito rwizihirwaho rukomeye ku rugamba, ntabarana ingoga nuje ishyaka rishikamye, nitabaza umunega n'umurera, nkashora intambara ku bica umuco, nkasiga mbisiribanze n'indiri yabyo nkayitsindagiraho umunsi. Ndi umucuruzi, ndi umucunguzi nyir'incungu ica burundu icyitwa icyasha, nyir'idutugu duto dukona ingwe. Ndi umucunguzi, ndi umucunguzi Munyagatanga niwe mugabo natanga uzira icyitwa gutana. Ndi umucunguzi, ndi umucunguzi nyir'iminega izira kunenga, irasiga asumba iyo abikunenga bafora bakarasa bazenga. Njye ndi umucunguzi. Ibi mbabwira mujye mushungura, ni impamo mugire ibyo muhindura.